Zingoni, ya, aramuho, mwasi mu bibonye, mwasi ni mu bibonye, aramuhobeye rwose, nk'abantu umwe, njye naranagize ngo basi, dore amashyirwa, dore, ibintu mwese murabyiboneye, nk'abantu umwe ibintu byose murabyiboneye, umusaza aramupropoje ku manywa yangu, njye rero, ndaza kuba mbaganiriza nyuma nk'abantu umwe, ndaza kuba mbaganiriza, njyewe ntabwo nzi ngo ni ibiki, sinzi, njyewe. Sinzi nimba ari buze kubyemera ndabona umusaza ari gukuramo impeta sinzi ikintu agiye gukora ahangaha sinzi ikintu agiye gukora ahangaha ntabwo nkizi rwose sinzi amagambo ari kumubwira ngira ngo nta kibazo itonde itonde kujigira itonde itonde mbabaza nk'ibi ni ibiki ndi kureba nk'ibi ni ibiki ndi kubona siko nasona ugira warantaye Musi kini kiri gushaka ngo mfite amafaranga ngo yanyu sibyo kukura amafaranga ari kindi akeneye nyine mbwiza uko amafaranga yanyu ndekera umugore ndekera umugore wowe uturuka ndakwiyamye ndekera umugore ubuso uyu mwuzukuru hari na hari na hari n'amata yawe azi amafaranga yanjye murya yose muzamutire muzamurerego mbo nshuti ko tuza abana igihe cyose abakubwira ngo ndakwanga barakubeshya Ese ubundi nakwangira iki Oya sireka nongera ngo ikazaho dukurikiranye kuri Nina Tata TV muri kumana nyacyo Rwanda rwanya rwakazamura igisho cyagana bagasika mu tuno za tano mugoroba samatera gakaga cyaga samundi cyari kuri Nina Tata TV rebere byinshi byiza tubakwa gutegura umwaka dufite akazi kece kandi tugomba gukora mu gihe gito no gusaba kuri subscribe ni mutari wayikora ndetse nawe wayikoza ndakwinyanga usaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zimaze iminsi nkwinginga ngo usaba cyane kugiyandikira muri comment kugira ngo ndebe cyakunyo nitakunyuze menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagaba nkika nagira mereza ikaze abakunzi bacu bari muri America Asia ubura Africa n'Australia harimo ubwo byo guturanya Uganda Burundi Congo, Kenya, Tanzania, ndetse namwe muri imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru iburengerazuba burasirazuba nk'abantu umwe ntabyo gutinda ndi kuvuga amagambo menshi nshobora gusanga inkuru incitse njyewe umuntu ampaye inkuru arambwira ngo umusaza akabandana umusaza ngo agiye gupropoza teta ndavuze ati aho hantu ntabwo natangwa kamerama reka twe tugende si byo bro nk'abantu umwe rero nk'abantu umwe ongera kamera magaragaza uriya musaza umusaza wandi kumubona ariko ntabwo ndi kureba neza ahantu umugore wari ntabwo nzi neza ahantu kamera magaragaza ngo umusaza umugaragaza mwabantu mu bintu byose murabibona ko umusaza amaze gutegura fresh ari mu kiwanja wenyine ari mu kibuga wenyine icyo dukeneye kureba none se umugore wari genda banitsimbye anga gace gace kamera magaragaza ibintu byose bibigaragaza aho ngaho nimbonaje ndatanitsa njewe ntaribe Musaza ngira ngo muramubona rwose yabyiteguye ameze neza ameze nk'umuntu ukeye gutera ivi nuko tuntu twahasi ugenda utugaragaza nuko tuntu twahasi ugenda utugaragaza ariko ntago nzi mu byukuri ngo umugore waraza ryari Musaza yakaniye kamera ubintu byose ku murongo ugenda ubigaragaza ku murongo ku wundi ntago nzi ngo umugore we araza ryari ntago nzi umugore we araza ryari ntaje ubu ngumucunze kugira ngo ndebe neza Musaza yakaniye mwabantu umwe Ngende yicarira hanga ndicarira hanga kugira ngo nirebere inkuru neza ibintu byose mbifatire ku muronko ndebe byari byo umusaza nimba byamwangiye nimba biri buze kumukundira simbiza ntabwo mbizi rwose umuntu w'umusaza ungana kuriya ushaka gutera ivi nk'abantu mwe rero ndabona umugore wari kumanuka rago ndabona umugore wari kumanuka kamera ma ndagira ngo umugore w'umugaragaze ndabona umugore wari kuza ndabona umugore wari kuza yitonze nimba bari babivuganyaho nimba batari babivuganyaho nimba ari surprise nimba atari surprise sinzi abantu umwe njye uyu musaza ndamwegera urumva uyu musaza ndamwegera nze kumubaza uyu musaza ndamwegera nze kumubaza nimba koko ibi bintu ari byo mwabantu umwe mwese muri hano musaza yiteguye gukubita ibi hasi abikoreye mu muhanda rwagati abantu bose barahangaho bari kubireba Na jana babwiye ngo ndi yicarira hanga ntago nzi ngo ikintu kigiye kubera hano ni igiki ariko ngira ngo murabibona rwose umusaza yateguye fresh nari hafi gutera ivi Naye ibyo no nakasa mudu mwabantu umwe uru rukundo rwatangiye kamera manda ngira ngo ugaragaze uwo mumama uwo mubyeyi ndabona yaje nk'umuntu wabyiteguye nk'umuntu wabyambariye ngira ngo ibintu murabibona nge rero mwabantu umwe ngira ngo murabibona yaje nk'umuntu wabyiteguye umuntu wabyambariye sinzi ntabwo nzi ngo ni ya aramuho mwasi mu bibonye mwasi ni mu bibonye aramuhobeye rwose nk'abantu umwe njye naranagize ngo
bas bas dore amashirwa dore ibintu mwese murabyiboneye nk'abantu mu bintu byose murabyiboneye umusaza aramuproposé ku manywa yangu je rero ndaza kubambaganiriza nyuma mwabantu ndaza kubambaganiriza jewe ntago nzi ngo ni ibiki sinzi jewe sinzi nimba ari buze kubyemera ndabona umusaza ari gukuramo impeta sinzi ikintu agiye gukora ahangaha sinzi ikintu agiye gukora ahangaha ntago nkizi rwose sinzi amagambo ari kumubwira ngira ngo ibintu murabibona sinzi rwose amarangamutima y'umuntu yabaye menshi ntago nzi ngo ni ibiki basi arayimwambitse basi amashyi rwose kuri ku musaza Je suis là. Je ne sais pas si tu es un homme.
Nizi Kigali ni hurira n'uyu mudamu. Yego. Eh? Eh? Jero ntanubwo narinzi kare umukobwa. Seri wanje. Eh. Ndamukunda. Eh? Noneho. Yego. Amenyera buri kicyo kimwe cyose gishoboka. Gishoboka. Mbese ukurugo na buruzi. Yego. Ntacyo muri. Eh? Ubundi cyara kabyenda kanwa neza. Cha eh? Ntacyo Eh amateyo nyashaka urabona abakuzana eh ibyo kurya byo yose ntara eh cyane byose ntacyo muburana tata wo byakirute kwa bagutereye ivi kamwe none bagagutereye ivi mu muhanda none bari barashaka kubya ibi bintu wari ubyitse ko byanje ntabwo nari mbyiteze ariko ine yari yambwiye ngo turaza gusohokana ya niko kuza nyine ni mu rugo hano haruguru nyine niko hano ye nabibonye ukigera hano ukimara kubona umusaza yaguteguriye hanga hafite ikirabo mu ntoki akanakwambika imitu byakirutse muri wowe ndishimye ariko nubwo kirogo yitabura ako birabaraza kubikemurira mu rugo nta kibazo none se muze wowe kuki wahisemo kuza guterera ivi mu muhanda aho abantu babona hari abantu benshi kabandi batumira imiryango bagatumira inshuti kaza bakaba eh wowe wabikije icyo nabikoreye nagira ngo nabantu babibone na namayeri yabo bakoresheje yose ntabaragagaje imbere y'abantu cyane cyane icyo nabishakiye kugira ngo nibyo nkoze mikore imbere y'abantu babibona babibona bose atazagira n'undi uzaza gutekereza umugore wanjye teta cyane teta njye sinzi ikintu wavuga kuri ibi bintu keretse nimba nyuma tuzongera tukaganira kuko ibi neza neza ndabona bikuze umutima wawe rwose waretse tukazaganira nyuma mwabantu mwe rero murabibonye bankundiye baranyemerera nteraho kamera ibintu murabibonye kuntu bigenze nge rero ntago ndibuze kuguma hanga nanye ndataha nge mu mirimo yanjye gusa ndabashimiye kandi ibintu mukoze mukoze ibintu nyine by'abantu bakuru muze ngenda gushimiye byo mwihariko iki gikorwa kukoze Imana ikomeze bashyigikire ubwo nizere ko nubukwe ari vu eh no wini ntangirira iyi ni ntangirira no no ubuta eh kidobya eh uko zije ku ngo yego ubuta eh nzaba nabikemuye ntago zongera kubaho so mwabantu mwe rero ngere ka mbe nini yahangaha ibindi bizakurikiraho byose muzabibona saa Imana ibampera umugisha ariko sibwo nta kantu kakaririmbo bamuteguriye uyu munsi ra muze nta kantu kakaririmbo bamuteguriye uyu munsi ja kumuririmbira bikagenda neza uyu munsi inshuti yanjye ndamukunda cyane ntabwo nabura ikintu mutegurira ndamutegura akaririmbo se ukunda ukunda ura nibyo umubwira umuntu icyo umubwira ni ukuri neza seri su wibuke wa munsi nakubwiraga rya jambo nshuti ko tuzabana igihe cyose abakubwira ngo ndakwanga barakubeshya ese ubundi nakwangira iki gomba niteka uri umwana mwiza nawo gusumba naguhisemo ntapfuye guhubuka teta okay teta niki wabwira sheri wawe kuri uyu munsi ndishimye kandi urukunda nkunda nanjye nzara umugaragariza asante sana so rero reka dufungire aha ngaha Imana ikomeze ishyigikira urukundo rwanyu nawe nkurikiye Imana ikomeze kumpera umugisha bye bye